Naheraho mvuga ko ngukunda, naheraho mvuga ko ntagukunda, iyo ubigeze aho kumbura igisobanuro cy'urukundo. None se nkwita umukunzi kandi nta kimenyetso wampaye? None se nkwita inshuti isanzwe kandi niyumva ukundi? Ubundi se naheraho ngira icyo nkwita? Naheraho ntaka uko uteye, ngaheraho nshima uko ureba? Mperehe mvuga ko useka neza, ngo mvuge impamvu uhora wishimye, ntarabiherewe uburenganzira nawe? Kugusobanura imbere yawe biragoye, ariko kukubwira abandi biroroha. Nibyo koko, amagambo ntasobanura icyo umutima utekereza. Icyabibasha ni isura yanjye yo mu maso, ariko se ko uri kure wabasha kumbona? Ngo nibura wowe umenye uko ngufata ntavuze menshi? Ibyo ari byo byose singufata nk'abandi, singufata nk'abandi bakobwa rwose. Nahera he mvuga ko uri nka bo? Ibyo ari byo byose uri inshuti nziza, niyo mpamvu tugeranye uyu munsi. Byo nahera he nanirwa kubikubwira? Iyaba inzira yabwiraga abagenzi, ntibereke icyerekezo gusa, ahubwo ikabereka n'aho ibageza. Nibwo nari gusobanura uko uri, nkakuvuga nivangamo nanjye. Ariko siko biri ntiyabibasha. Ni ukuri hahirwa abakuba iruhande, abo uhora usekera nta kiguzi batanze, abo uvugisha bakabifata nk'ibiri aho, kandi njyewe burya mpora mbyifuza, dore ko kubishyikira byansaba ibiciro. Icyakora mama wawe arahirwa, ni we mubyeyi wahebuje abandi, bose uko bari abarusha umugisha, kuko yabyaye umukobwa udasanzwe, yibyariye intwari nubwo atabikubwira. Hahirwa abavandimwe bawe bagize amahirwe yo gukurana nawe, ukabatoza imico yo kuba intore nubwo wenda babona ko bisanzwe. Ikibazo ni uko uwambaye ikirezi atamenya ko cyera, wenda batabona ko waje mu isi ushonje kandi ko kuyivamo kwawe bizayisiga ishonje. Rimwe na rimwe nirata mu bandi iyo nibutse ko ngufite mu buzima bwanjye. Imana ijye ikuba hafi nicyo ngusabira mukundwa. Wenda umunsi umwe izaduhuza ngire ibihe byiza byo kuba hamwe nawe. Uri umujyanama mwiza ukaba inshuti nziza itamena ibanga. Kukubwira ibyanjye ntibingora. Uri umukobwa mwiza ubera abandi urugero. Komeza uharanire impinduka nziza kuko ibyo ari byo bigukwiriye. Nzaguhorane mu bo nkunda, ningira amahirwe mushyire mu bo ukunda. Ni wo mugisha usumba iyindi.